Nurikodinga umbwire. Yawe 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 yawe, mumeze mute, mumeze mute Kigali Rwanda siri? Ubu ndi kumwe n'umusaza aka Nya. Yes. Harya. Bo. Eh. Ra mwamubonye aka Rapapapa. Ra twika Yes. mani. Reka tuze tubereke akantu gatoya kandi gasobanutse. Gasobanutse. Ah. Ngo kagize Sobanutse. Waya Gol. Wa Sonde ndibukubwira ngo bajye turabwirirwa tukabura ejo siho twari none se amafaranga ujya utereta abakobwa aha se ubundi ko mbona uhora muri izo bote ubundi inkweto bazikwiye Kandi za kandi karori za Kevin rari Kevin. Wayasanga na safuriya nakwikombera wayikombye. Ese abakobwa ujya utereta nawe urababwira ko ugira ra kuko wambaye amasafuriya. Hoya bareke, ejo bundi banyigishije umujyi, nanjye ngomba kubatoza ku buryo inkoni za Kigali zizagira indembe. Ahubwo isafuriya yanjye ninsanga wayikombye, noneho urambwira uburyo wayikombye. Ubundi abo bakobwa ujya utereta ubabwira ko wabwira ko uba wambaye amasafuriya ubundi ko iyi safuriya yose. Ariko ubundi Kevin, ubundi ubwo bwenge ubukura. Asundi ninde mukuru wanjye ninde muto? Ariko ubundi aho kugira ngo ntungege nzagufunga. Ariko ubundi uko navutse nkureba, kuki ushaka kundusha ubwenge? Mbabwire genda ubabwire abo bakobwa babone amafaranga uze guteka. Isafuriya yanjye nakombaga ntabwo wayikombye. Turebe ahangaha habyinguye yes naha nahura nawe yes. Ntacyo ntacyo. Ubundi njyewe papa nanjye njyewe nta mubyeyi wawe ubundi wowe umaze iki muri uru rugo? Hoya ntacyo sha, ntacyo nimuvuna ukuboko mugasiga ugendesha umutwe nibwo urabimenya neza. Ubwo niwe warawugendesha genda ubwire aba bakobwa wirirwamo aribo baze bagutekera do ahangaha baze bahakingure. Yewe. Ushaka kureba amafaranga yo kuzana abantu z'abafungura ahangaha. Uretse urarara hanze. Urabivuga ntacyo. Ubundi ubaze iki n'urutwe. Ariko sha Usanga amakaroni wewe Ariko sha. ukwiye kwitwa rukara. Uzi ko usigaye wakuze umutwe n'umusatsi, ye reka imbe ngiye kuyijoba ndagaruka turabivugana. Yobu nawe wakikora ikintu wowe se niyihe jobu ukwiye? Ntacyo. Ubundi wowe bagomba ubundi si jobu ikurenze wowe ubundi genda ijobu ni wowe nta yindi ikurenze ubundi se bazaje bagakora mu mutwe ko ubundi ko mbaba ndawe bwageze ubundi waba umuntu mukuru ugenda ndaza zikwiye kukurya ayo mafaranga ubwo si iyo uyazana tukaya kora urebe ukwiye kwitwa rukara ko.